Leonspo. Isarodinanza. Ndiki bachi angirine wange nubutinga. Nizwa jikundi wa chandavele umupati wa Rwanda. Niwa mchia mwendaweza mwendofa na wangirine wa nyama kuruwani. Mu Rwanda nta makuri n'ikirezi cya Kirisito umwami na Muhammedi ngwino musorutsi ndagatsinda giri imidari umuriro w'ikirenga mu kurengereza mu kwa nchuti wa konzi wa Rewi Yacu TV kuri uyu munsi tujye kugaruka ku makuru atandukanye akomeje kugenda avuga nk'ikipe ya Rayon Sports ibya Karebu ibya Kimenyi ibya Chabarara bikomeje kugenda bifata indi ntera mu ikipe ya Rayon Sports kandi abantu ntibabivugaho rumwe aha turaza kugaruka kuri aya makuru yose akomeje kugenda avuga nk'ikipe ya Rayon Sports gusa ngo nta gihindutse abakinnyi bashobora kwisanga mu buru n'umwe nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho n'abari hafi y'ikipe ya Rayon Sports na makuru ya Yacu TV ibi yakoye indani mu ikipe ya Rayon Sports n'abakinnyi batatu ngo bari mu bambere ikipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda yifuza aha reka turaje tugende tubabwira kuri buri umwe tubabwiraho ibiganiro bigeze tubabwira igisabwa kugira ikipe ya Rayon Sports imufate cyangwa se ibikomeje kugenda bigorana kugira ngo bajye mu ikipe ya Rayon Sports iyi ni Rayon Yacu TV ushaka kubana natwe muri grupe yacu ya WhatsApp watwandikira kuri 0788 8 4 7 695 ushaka gushyigikira ikipe ya Rayon Sports ushaka kandi akanyenyeri 72 urwego S ugakurikiza amabwiriza ubundi ugafatanya n'abandi kubaka Rayon Sports twifuza ushaka gutanga igitekerezo ushobora kutwandikira kuri nimero twavuze ruguru cyangwa se ukatwandikira kuri ibiganiro tuba turi kunyura dukora unyuze muri comment tukaganira reka tubone no gushimira abakomeza kugenda batwereka ko turi kumwe harimo Joas na Barinze Emeshimi, Alphonse Bizimana, Icyishaka Vedas, Nani Mugenzi, Emeriane, n'abandi bagiye batandukanye. Batwereka ko turi kumwe, Kamusongo Noah. Mwese turabashimiye. Iyi ni Rayon Yacu TV. Reka tugaruke tuvuga ku makuru yose tubafitiye. Amarushanwa menshi arawasa na jihadi Iye bafana bakunze Kimenyi Yves Nizina rikomeje kugenda rigaho kwa mu ikipe ya Rayon Sports n'umukinnyi wasinyiye ikipe ya Rayon Sports mu mwaka wa 2019 aza kuyikinira sa zimwe nyamara ngo yari yarasinye amasezerano y'imyaka 2 mu ikipe ya Rayon Sports ariko byaje kurangira Kimenyi Yves yerekeje mu ikipe ya APR ya Kiyovu Sports ni ibintu bitavuzweho rumwe n'abakunzi ba Rayon Sports n'ikipe ya Rayon Sports yari iyobowe n'umugabo Munyakazi yakomeje kugenda yumvikana binyuze mu ijwi rya Nkurunziza Jean Paul umuvugizi wa Rayon Sports avuga ko bazarega aba bakinnyi bagiye bagifite amasezerano n'ikipe ya Rayon Sports nubwo abakinnyi bakomezaga kugenda baseka Rayon Sports cyane bavuga ko ngo nta masezerano bafitanye n'ikipe ya Rayon Sports ngo dore ko ngo amasezerano yabo yavugaga ko igihe nikigera ibyo bemerewe ntibabihabwe bashobora kwigira mu yandi makipe niba Kimenyi Yves yahereye ajya mu ikipe ya Kiyovu Sports ni ibintu bitishimiwe n'abakunzi ba Rayon Sports abakunzi ba Rayon Sports bakomeje kugenda babivugaho cyane ndetse bakomeza kugenda bemeza ko abakinnyi bavuye mu ikipe ya Rayon Sports ngo bayihemukiye bitewe n'ibihe bari bayisizemo ariko kandi bagiye ari benshi kuko Kimenyi Yves ntabwo yagiye wenyine yajyanye na Irambona Eric bava mu ikipe ya Rayon Sports Kiyovu Sports aparece FC nayo ihita itwara umukinnyi wa Rayon Sports Iradukunda Radu na Rutanga Eric bakomeje kugenda bava mu ikipe ya Rayon Sports n'abandi bakomeje kugenda basohoka mu ikipe ya Rayon Sports yari imaze kwegukana umwanya wa kabiri abenshi batangiye kubona ko Rayon Sports igiye mu mazi abira kuri ubu ngubu ariko reka tugaruke tuvuga kuri Kimenyi Yves gushaka kugaruka mu ikipe ya Rayon Sports
nikimenye Eve ushaka gukurikira umutoza w'ikipe ya Kivu ya Lyon Sport ariko kandi mu ikipe ya Lyon Sport abenshi ntabwo bari kubivugaho rumwe aho bamwe bemeza ko kimenye Eve agomba kuza mu ikipe ya Lyon Sport ndetse ngo n'umutoza we hari ingingo Francis Christian yabarasabye ikipe ya Lyon Sport ko mu bo yifuza bwa mbere yifuza umuzamu kimenye Eve ngo dore ko yamufasha bitewe n'uko ngo wabona witwa Kwizera Olivier ngo ni umuzamu mwiza nawe ushobora kumufasha ngariko ikirebana n'imyumvire ye ngo ni ibintu bigoye cyane ibi ngibi bishobora gutuma witwa Kwizera Olivier atongera amasezerano mu ikipe ya Lyon Sport ahangaha hari ingingo Francis Christian ngo yavuze impamvu abone ko Kwizera Olivier ari umukinnyi ugoranye ati ku ikipe ya Lyon Sport yari ifite umukino ikamuhamagara abizi neza ko ifite abazamu bafite ibibazo by'imvune akanga kwitabira ati ibi byonyine birahagije kuba uyu muzamu Kwizera Olivier njye ubwanjye numva nta mukenera bitewe n'uko ni umuzamu udaha agaciro akazi ke ni umuzamu wasuzugwa ikipe ya Lyon Sport ubwo yamutumaga ngo azayifashe akabyanga kandi ayifitiye amasezerano ngo kubwe rero abona ko Kwizera Olivier kugira ngo azamukoreshe bizava kure ari naho ahera avuga ko bibaye byiza ikipe ya Lyon Sport yasinyisha kimenye Eve umusimbura we mu ikipe y'igihugu Amafubi ahangaha benshi ngo ntabwo babyumva kimwe benshi bari muri komite ya Lyon Sport bati kimenye Eve ntabwo twamugarura mu ikipe ya Lyon Sport ni umugambanyi abandi batariko kimenye Eve yagaruka ngo dore ko ariko kazi ke n'ibintu bikomeje kugenda bigorana ahangaha kandi uwitwa kimenye Eve ngo nayo yakomeje kugenda agaragaza ko yifuza kuza mu ikipe ya Lyon Sport ngo nubwo byaba bimeze gute ngariko ngo yiteguye kuza mu ikipe ya Lyon Sport ngo kuko abizi ko ari ikipe nanone izaba yatanga igikombe cya shampiyona ahangaha abakunzi ba Lyon Sport nubwo batabivugaho kimwe ariko hari ingingo Francis Christian ati ibyo nifuza ni njyewe ubizi munzanire kimenye Eve hano ibindi bizaza nyuma ngayo nguko ibya kimenye Eve ukomeje kugenda avugwa mu ikipe ya Lyon Sport akurikiye umutoza we hari ingingo Francis Christian igihe kimenye Eve yaza mu ikipe ya Lyon Sport Lyon Sport yabigize abazamu batatu barimo Hakizimana Adolphe umwana muto wari warafatishije mu ikipe ya Lyon Sport ariko bikaza kubera ikibazo cy'imvune akaza gusubira inyuma uyu Hakizimana Adolphe ni umwe mu bazamu ba Lyon Sport ahangaha kandi ikaba ifite Kwizera Olivier utarasoza amasezerano gusa ushobora gusoza amasezerano uyu mwaka nurangira w'imikino aha kandi ikipe ya Lyon Sport ikazaba ifite kimenye Eve nanone ko muzamu nanone mukuru aha ikipe ya Lyon Sport abenshi bemeza ko yafite abazamu beza gusa ariko Kwizera Olivier abenshi bakemeza ko igihe kimenye Eve yaza uwitwa Kwizera Olivier ashobora guhita agenda ngayo nguko iby'abazamu ba Lyon Sport reka tugaruke tubabwira kuwitwa Hussein Tchabalala nawe ukomeje kuvugwa mu ikipe ya Lyon Sport ngo nubwo bitavugwaho rumwe Hussein Tchabalala uyu ni umukinnyi ukomeje kugenda avugwa mu ikipe ya Lyon Sport ni umukinnyi uzi ikipe ya Lyon Sport ni umukinnyi wanyuze mu mwaka wa 2017 mwaka wa 2018 ayikinira umwaka umwe wiyasize ya 2018 ahita ava mu ikipe ya Lyon Sport ariko nubwo yavuye mu ikipe ya Lyon Sport ni umwe mu bakinnyi bagize uruhare kugira ngo ikipe ya Lyon Sport igere mu matsinda ya CAF Confederation Cup kuko yifashije basezera RLB kandi akomeza kugenda yifasha ku mikino itandukanye nka za Mamelodi Sundowns yakomeje kugenda yifasha ku mukino wa Costa del Sol yaje gutsindamo ibitego bibiri Kigali ikindi kipe cya Muhire Kevin ni Costa del Sol basezere ku giteranyo cy'ibitego bitatu kuri bibiri bibiri muri byo byari umukinnyi bya Hussein Tchabalala kuri ubu ngubu nubwo yaje mu ikipe ya Lyon Sport benshi bemeza ko ari umukinnyi ushaje yaravuye mu Mavubi mu Magaju ariko yakomeje kugenda akomeza kugenda yerekana ko akiri umukinnyi ukomeye anyeganyeza inshundura no mu mikino mpuzamahanga nk'uko twakomeje kugenda tubibabwira uyu Hussein Tchabalala ni umukinnyi w'intamba ku rugamba ni umukinnyi ukomeje kugenda agaragaza ko ari ku rwego rwo hejuru nubwo benshi bamushinja kuba afite imyaka myinshi ariko umusaruro arawutanga kurenza ngo abafite imyaka mike dore ko ahora ku rutonde rw'abatsinze ibitego byinshi hano mu Rwanda ni umukinnyi rero ekipe ya Lyon Sport ikomeje kugenda yifuza ngo ni ekipe ya Lyon Sport y'umwaka utaha ishaka kuzaba ari ekipe ikomeye cyane nubwo bikomeza kugenda bigarukaho na benshi ko hari abavuga ko uyu mukinnyi baba batamushaka ariko
umutoza hari nyingo Francis Christian we ati mubonye yamfasha nibikomeza kugenda bigarukwaho udala seya mwise neza wonise kamana uyu Hussein Chabalala ekipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda mwifuza imwereka ko imukeneye muri uyu mwaka w'imikino ngo nubwo barasinye umwaka ushize w'imikino ariko bikaza kurangira byanze uyu mukinnyi bayitezwe kuza mu ekipe ya Rayon Sports ngo n'umwe muri barutazamu ekipe ya Rayon Sports ifite ku rutonde ngo dore ko ekipe ya Rayon Sports idashaka kujya kure igura barutazamu aho ishaka guhera hano hafi kuri barutazamu izi bashobora kugenda bayifasha nubwo yakomeje kugenda igaragaza kandi ko yifuza uwitwa Jibrin uyu Jibrin Abakar ekipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda mwifuza ariko kuri ubu ngubu ga maboko yayo cyangwa se amaso yayihanze uwitwa Chabalala uyu Chabalala ashobora kuza muri Rayon Sports akaba ari umwaka wa kabiri ajya gukinira Rayon Sports kuva mu mwaka wa 2018 yayikeneye akayigarukamo nyuma y'imyaka ine 2022 abenshi bakunzi ba Rayon Sports bemeza ko Hussein Chabalala ngo nubwo akomeze kugenda amushinja kashaje garuka ari umukinnyi mwiza ushobora gufasha ikipe ya Rayon Sports sibe gusa ariko hari kuvuga undi murundi mugenzi we bimenye imana Bonfils Caleb uko ari igise dogora bega mitara bayobora amajyepfo na polisi y'igihugu abona aba uyu bimenye imana Bonfils Caleb ukomeje kugenda avuye mu ekipe ya Rayon Sports nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho ni umukinnyi wifuzwa cyane n'ekipe ya Rayon Sports ngo dore ko ari umukinnyi wayinyuzemo nawe ni umwe mu bakinnyi bayifashije kugera muri kimwe cya kane cya CAF Confederation Cup dore ko yakomeje kugenda ayifasha atsinda ibitego bigiye bitandukanye ubwo batsindaga Yanga kugira ngo ubashe kurenga icyiciro cya mbere cy'amatsinda berekeza muri kimwe cya kane yayifashije kandi batsindaga Gor Mahia ni umukinnyi wakomeje kugenda yigaragaza ekipe ya Rayon Sports nyuma y'igenda rya Ismaila Diarra uyu mukinnyi yahise akaba mu ekipe ya Rayon Sports abenshi kuri ubu ngubu bakabemeza ko ari umukinnyi mwiza akaba ari umukinnyi ntamba ku rugamba ubanzamo mu kibuga nubwo match iheruka yabonye umutuku bigatuma Hussein Chabalala ahamagarwa ngo ajye kumusimbura mu ntamba ku rugamba ariko ngo ni umukinnyi udashidikanywaho ni umukinnyi wari kwibera mu ikipe y'igihugu y'Abarundi kuri ubu ngubu rero ni umwe mu bakinnyi bakomeje kugenda bavuga mu ikipe ya Rayon Sports nyuma yo shampiyona muri Ukraine ihagarariye ngo dore ko hari ibibazo by'intambara byatumye shampiyona zaho zihagarara uyu mukinnyi akaba ari kuvugwa mu ikipe ya Pro Bonumwe gusa ariko akababwiye ati mwitonze ntabwo mpita mbasinyira kubera ko nyiteganya ko nshobora kubona amakipe hanze y'u Rwanda ariko ekipe ya Rayon Sports ngo niyo ekipe ya mbere yateye intambwe yo kumwegera imwihariko ko imukeneye ngo ndetse n'umutoza Ringo Francis Christian w'inshuti yakomeje kugenda amwegera amwereka ko gusinyira ekipe ya Rayon Sports nta gihombo kirimo Caleb Bimenyimana uzwi cyane mu ikipe ya Rayon Sports ukunda kureba imikino ya Rayon Sports muri iminsi ari mu Rwanda ngo yaba yarababwiye ko ikipe ya Rayon Sports ayizi kubarusha ngo ndetse nta gihindutse uyu Caleb ashobora no kwisanga muri barutazamu ba Rayon Sports Rayon Sports ikomeje gushaka barutazamu batandukanye nyuma Hussein Chabalala Bimenyimana Bonfils Caleb Abakar Jibrin n'abandi bagiye batandukanye n'ekipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda yifuza n'abahanzi y'u Rwanda barimo abo gihugu cya Uganda twakomeje kugenda tugarukaho kuri ubu ngubu igikomeje kugenda yifuza nyuma yo kubura Manzoka Cesar Lobby kuri ubu ngubu uwitwa Muhammad Shaban Jackson nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho wowe n'umwe muri ba rutahizamu ekipe ya Rayon Sports nayo ikomeje kugenda yifuza aha kandi ekipe ya Rayon Sports ikaba ishaka kugarura uwitwa Billy Esombe Onana ngo nubwo Billy Esombe Onana ibyo bikomeje kugenda bigorana ngo bitewe n'uko ngo yaba aravuye mu ekipe ya Rayon Sports agataha akagenda adasezeye ariko ngaho yajya gusaba cyafite amasezerano y'umwaka mu ekipe ya Rayon Sports ngo nubwo ekipe ya Rayon Sports nayo ikimufitiye ideni ariko Billy Esombe Onana aracyari umukinnyi wa Rayon Sports ngo kandi azagaruka igihe icyo ari cyo cyose nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho reka tubashimire mu mwanya wateze amatwi iyi niyo yacu TV amakuru ya Rayon Sports nakagaruka ciao ciao awe bakame nzakujyana ikanombe twibire mu birere.